dukomereza mu somo ry'ijana na makumyabiri na kabiri tugezeho bimadha ikhtassa nabiyuna muhammadun sallallahu alayhi wa sallama an ghayrihi min al-anbiya. Tugiye kureba ni ibihe intumwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam afite by'umwihariko nkawe atandukaniye ku zindi ntumwa zose n'abandi bahanuzi. Ibintu yahawe nkawe nta yindi ntumwa n'umuhanuzi yigize ibihabwa. Iryo ni isomo ryacu tugiye kureba ahangaha insha Allah. Lahu sallallahu alayhi wa sallam khasa'isa kathiratan qad ufridat bitasnif. Intumwa y'Imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ifite ibintu yihariye byayo nkawe nta yindi ntumwa yigize ibihabwa. Ibyo bintu abamenyi banditse ibitabo bandika ibitabo by'umwihariko kuri ibyo bintu. Nubwo abamenyi banditse ibitabo, umumenyi akazajya yandika igitabo akacyita khasa'isun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Nubwo ngo ibintu mutume yihariye muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nubwo ngo ubwinshi bw'ibyo bintu mutume yahawe nta yindi ntumwa ifite byatumye abamenyi babishyiriraho n'ibitabo byabyo by'umwihariko b'Islam. Minha icyambere turi buhereho kwanza kaunuhu khatamun nabiyina kama dhakarna. Icyambere turi buhereho mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam afite nkawe yihariye nta yindi ntumwa yigeze igihabwa. Twanakivuze mbere nuko niwe muhanuzi wa nyuma wa Allah, nta wundi muhanuzi wa nyuma w'Imana uretse we. Icyo bwacyo aracyihariye. Nuvuga ngo kuba ariyo ntumwa ya nyuma akaba ari nawe muhanuzi wa nyuma, icyo nicyo yihariye nta yindi ntumwa igifite. Icyo nicyo duhereho. Naho none mu bisobanuro turi busobanure turavuga duti al-khasa'isun nabawiyya hiya al-fada'ilu wal-umuru allati infarada biha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama wamtaza biha imma an ikhwanihi al-anbiya'i wa imma an sa'iri al-bashar wa hiya ala aqsamin. Iyo tuvuze ngo al-khasa'isun nabawiyya, ibyo intumwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yihariye, ibitangaza bya Muhammad ku zindi ntumwa, izindi ntumwa zidafite, n'ibintu intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama afite we ku giti cye nta yindi ntumwa yigeze bigira, akaba bifite abirusha izindi ntumwa zose. Turi kumwe abayisilamu. Ibyo bintu akaba ashobora kuba abirusha izindi ntumwa n'abahanuzi, cyangwa se akaba byihariye no mu bantu muri rusange nta n'umwe wigeze ubihabwa. Ibyo bintu rero mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yihariye biri mu buryo butandukanye. Uburyo bwa mbere tugiye guheraho al-qismu al-awwal khasa'isun tashri'iyya. Kwanza ibya mbere tugiye guheraho ni ibintu yahawe muri sharia ye, mu mategeko ye nta yindi ntumwa yigeze ibihabwa. Cyo ni igice cya mbere. Hiya makhtassa bihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama min at-tashri'ati al-ilahiyya wa hiya 'ala darbayn. Nuvuga ngo igice cya mbere cy'ibitangaza bya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bikaba ari n'ibintu Muhammad yihariye nta yindi ntumwa yabihawe. Igice cya mbere duhereho ni igice cy'ibintu yahawe muri ibada, mu mategeko, muri sharia yahawe nta yindi ntumwa yigeze ibihabwa. Nabyo rero bikaba bigabanyijemo ibice bibiri. Ad-darbu al-awwal, igice cya mbere duheraho tashri'atun ikhtassa biha duna al-anbiya' as-sabiqin. Intumwa yacu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hari amategeko yahawe muri sharia nta yindi ntumwa yigeze iyahabwa mu ntumwa zose zabanje n'abahanuzi. Icyo ni igice cya mbere. Igice cya kabiri makhtassa bihi duna ummatahu wa qad yusharikuhu fihi anbiya'u akharin. Noneho hari n'ibintu mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yahawe nkawe mu mategeko, ariko umma ye ntiyabihabwa. Ni ukuvuga ngo bireba we gusa ariwe ugomba kubyubahiriza, abantu twebwe yaziye tutabitegetswe. Ariko ugashobora kuba wasanga mu ntumwa zamubanjirije hari izindi nazo zabihawe, abantu bazo ntibabitegekwe. Ndagira ngo nsobanure ibi bintu byumvikane. Turi mu somo ryitwa ibintu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yahawe nk'umwihariko we bitigeze bihabwa undi muhanuzi n'indi ntumwa yose mu bamubanjirije. Turavuze ngo bigabanyijemo uburyo bugera kuri bungahe, bugera kuri bubiri. Uburyo bwa mbere hari icyo bita khasa'isun tashri'iyya, hari ibintu yahawe by'umwihariko bigendanye n'amategeko yahawe sharia, amategeko yahawe. Turi kumwe. Nabyo bikaba bigabanyijemo ibice bibiri. Igice cya mbere ni ibyo yahawe na umma ye izindi ntumwa zamubanjirije zitigeze zihabwa. Naho igice cya kabiri ni ibyo yahawe nkawe bitareba umma ye, bitareba abantu yaziye, ariko ashobora kuba ahuriyeho n'intumwa zagize gute zamubanjirije. Byumvikane rero. Al-qismu thani, igice cya kabiri khasa'isun tafdiliyya,
hari n'ibintu mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahawe nk'icyubahiro Imana yamuhaye n'umwanya yamuzamuye mu gihe nta yindi ntumwa yigize ibihabwa. Cyoro ni igice cya kabiri. Muri make ikintu ugomba gusobanukirwa, ibitangaza by'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nibyo yihariye yahawe bigabanyijemo ibice bibiri. Hari ibyo yahawe bigendanye n'amategeko yahawe muri sharia ye, hari n'ibyo yahawe nkawe ku giti cye nk'icyubahiro Imana yamuhaye nta yindi ntumwa yabihawe. Ikiro gice cya kabiri kigendanye n'icyubahiro Allah yamuhaye, hiya al-fada'il wa at-tashri'at allati karrama Allah biha nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam duna ghayrihi wa hiya ala darbayn. Nabyo bigabanyijemo ibice bibiri, ibi yahawe nk'icyubahiro bigabanyijemo ibice bibiri. Al-awwal, gice cya mbere, makhtassa bihi duna ghayrihi min al-anbiya, hari ibintu Imana yahaye Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nk'icyubahiro n'umwanya n'ingabire Allah yamuhaye bitigeze bihabwa intumwa iyo ari yose muzamubanjirije. Sawa'un fil hayati ad-dunya aw fil akhirah, ya bari hano ku isi no ku munsi w'imperuka nta yindi ntumwa izabihabwa. Icyo ni igice gihari. Ad-darbu ath-thani, cya kabiri, makhtassa bihi duna ummatihi wa qad yushariku fihi anbiya'u akharin, anbiya'u akharun. Icyo cyo kijya gusa nka cya kindi twavuze. Hari n'ibindi yahawe nk'icyubahiro Allah yamuhaye nta wundi muntu mu bantu yaziye wigeze ubihabwa, ariko izindi ntumwa zamubanjirije bashobora kubihuriraho. Turakomeza inshallah isomo riragenda ryumvikana gake gake. Wal bahithu anil khasa'is la budda an ya'lama anna al khasa'isa laha anwa'un tu'rafu fi madhaniha min kutubi ahli al 'ilm min dhalika dawawin as sunnati an nabawiyya kas sahihayn wa kutubi as sirati an nabawiyya wa dalail an nubuwwati wa a'lamiha wa kutubi ash shama'il wal fada'il وثمة كتب صنفت في هذا الباب وحملت اسم الخصائص منها بداية الصول في تفضيل الرسول للعز ابن عبد السلام وكذلك كتاب غاية الصول في خصائص الرسول لابن الملقن أو ابن الملقن وكتاب الخصائص الكبرى أو كفاية الطالب اللبيب في خصائص الحبيب للسيوطي والله اعلم. ikintu tugomba gusobanukirwa abayisilamu nuko umuntu wese ushaka gukora ubushakashatsi kugira ngo amenye ibintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yahawe nkawe yihariye nta yindi ntumwa yabihawe cyangwa yahawe nkawe wenyine yaba ari n'abantu yaziye nta numwe wabihawe ariko abihuriye n'intumwa zamubanjirije, iki gihe icyo uyu muntu asabwa ni uko agomba gusoma mu bitabo by'abamenyi bagiye bandika, ko birahari baragiye babyandika ibitangaza bya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nibyo yihariye wenyine. Uyu muntu rero icyo abamenyi bamugiraho inama, ushaka gusobanukirwa ibyo Muhammad yihariye, ni byiza gusoma ibitabo by'abamenyi, agasoma ibitabo bigendanye n'icyo bita dawawin sunnati nabawiyya, ibitabo byanditswemo sunna n'amateka ya sunna, nashatuha, uburyo sunna yagiye izamuka yamamara, amateka ya sunna. Ushaka gusobanukirwa ibintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yihariye ku zindi ntumwa, urugero rw'ibitabo yasoma ni igitabo cyitwa Sahihul Bukhari n'igitabo Sahihul Muslim. Igitabo cya hadith cya Bukhari gikuru aricyo kizwi nka Sahihul Bukhari, n'igitabo cya Muslim gikuru aricyo kizwi nka Sahihul Muslim. Wakadhalika gasoma ibitabo bigendanye na Siratul Nabawiyya, amateka y'intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaba yasoma no mu bitabo bigendanye n'icyo bita Dalailun Nubuwa wa A'lamiha, دلائل النبوة وأعلامها نبيوني بتو بهاري أقسم نومي بتو بجيزك الشمائل والفضائل أهو سني بتو بجيزك بيفو جيبيو محمد دي هاري كوزين دين هما چانو جيبيو يي هاري كوري أمة يا باري ممتجك ويا هاوي يا با نومري فضائل نوم غاني ما نامو هاي ويكيو بهيرو أولو جارو مناشا أقسم جيتاو جيزك بداية الصول في تفضيل الرسول كيني جيتاو جيزك ويتك العز بن عبد السلام واسانغامي بيوم تومي محمد صلى الله عليه وسلم يهاري كوزين دين هما. Ushobora no gusoma igitabo cyitwa Ghayatu Sul fi Khasa'is ar-Rasul cya Ibn al-Mulaqqin, nacyo kirimo ibigendanye na Muhammad yihariye ku zindi ntumwa. Ushobora no gusoma igitabo Al-Khasa'is al-Kubra cyangwa se Kifayatu at-Talib al-Labib fi Khasa'is al-Habib cy'umugabo witwa As-Suyuti rahmatullahi alayhi. Wallahu a'lam, hari n'ibindi bitabo amenye bagiye bandika biri munfarida cyangwa se biri munfarada byihariye ku kigendanye n'isomo rigendanye n'ibyo mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yihariye ku zindi ntumwa zose n'abahanuzi. Igitangaza rero cya mbere cyangwa se cya mbere tubonye mutume yihariye nicyo bita kuba ari we muhanuzi w'Imana wa nyuma wabayeho, akaba ari nayo ntumwa ya nyuma yabayeho.
no mu byo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yihari harimo icyo bita kaunuhu sallallahu alayhi wa sallam sayyid waladi adam, kuba intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niwe munyacyubahiro mu bantu bose bakomoka kuri Adam, mu bana bose ba Adam, no kuvuga ngo abantu bose Imana yaremye kuko twese dukomoka kuri Adam. Muhammad niwe munyacyubahiro kurusha abantu bose na Adam mushyizeho dukomokamo, no kuvuga niwe munyacyubahiro kurusha twese. Kama fusira bihi qawluhu ta'ala, nkuko tubisanga muri aya Imana yarabyivugiye muri Quran suratul Baqara aya ya 253. Muri aya Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo iki? Aratubwira ngo tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Allah aratubwira ngo izo ni intumwa za Allah. Allah katubwira ati twarazizamuye tuzirutishanye hagati yazo, hari izo twahaye ingabire kurusha izindi, muri zo hari zavuganye na Allah ijwi kurindi. Urugero twatanze masomo yatambutse harimo Musa ndetse na Muhammad. Allah katubwira ngo warafa'a ba'dahum darajatin, Allah yanazamuye hagati y'izintu mw'intera, hari izo yazamuye kuzindi. Iro ni dalili igaragaza ko Allah ubwo arivugiye ngo hari intumwa yazamuye kuzindi aziha icyubahiro kurusha izindi, bisobanuye ngo rero niyo Muhammad batubwiye ngo niwe munyacyubahiro mu ntumwa zose n'abantu bose babayeho, birashimangirwa ni aya kuko Imana harawe yazamuye kuruta abandi. Iyi dalili umuntu ashaka kwitwaza akavuga ati ah, iyo ntago inyuze, reka tuguhe hadithi noneho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ikaba ari hadithi iboneka muri Sunan at-Tirmidhi, ni hadithi ibihumbi bitatu n'ijana na 148 muri icyo gitabo. Wakadhalika ni hadithi iboneka muri Sunan ibn Majah, ni hadithi ibihumbi 438 muri icyo gitabo. Wasahahahu Sheikh al-Albani, Sheikh al-Albani yavuze ko ari hadithi ni sahih. Urebye muri as-sahiha ni hadithi igihumbi 571 intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yarivugiye iti ana sayyidu waladi adam wala fakhra, intumwa y'Imana ngo ninge munyacyubahiro mu bana bose bakomoka kuri Adam wala fakhr, kandi ibi ntago mbivuga n'ubwirasi, niko kuri ibi ntago mbivugana kubera kugira ngo mbishyireho hejuru mbiyemereho ngirute, niko kuri ninge munyacyubahiro mu bakomoka kuri Adam bose. Ini hadithi mtume yayivugiye ya magambo sallallahu alayhi wa sallam, bigaragaza ko ari umunyacyubahiro mu bantu bose bakomoka kuri Adam. Bisobanuye ngo mu byo mtume yihariye ku zindi ntumwa zose zamubanjirije no ku bantu bose babayeho n'abariho n'abazabaho, niwe munyacyubahiro kurusha abantu bose Imana yaremye. Nkuko tubonye aya, tubonye na hadith, nawe ubwo arabyivugiye sasa ati ninge munyacyubahiro mu bakomoka kuri Adam bose sallallahu alayhi wa sallam. Kandi twibuke aya aho Allah avuga ngo wama yantiqu anil hawa, ntago Muhammad yavugaga bigendanye nawe gushaka kwe, in huwa illa wahyun yuha, ibyo yavugaga byose byavaga mu kanwa ke ni wahyi, ni ubutumwa bwabaga buvuye ku Mana. Navanga intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabaga yaravugaga arakaye cyangwa se avuga yishimye cyangwa se avuga naniwe cyangwa se avuga urugero afite ibitotsi cyangwa se avuga ameze ute cyangwa ashonje, ibyo ibyavaga mu kanwa ke kose byabaga ari wahyi sallallahu alayhi wasallam. Hamwe nuko wahyi gabanyije mu bice bibiri, hari wahyun matlu, hari wahyi mtume yahishuriwe dusoma no muswara ya Qur'an, hari na wahyun ghayru matlu, hari na wahyi hari ubutumwa bwa Muhammad yahawe ariko tudasoma muswara rizo hadithi ze, hari mo ni haditha tubwiye, ariko byose byavaga mu kanwa ka mtume kara kanwa gasukutse, nta jambo ryavaga muretse kubwabaga ari ubutumwa buvuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rekaro dukomereze mu somo rigiye kuza insha Allah, tureba ibindi hariye kuzindi ntumwa no ku bantu bose.